Muraho neza nshuti z'imigani iryoshye. Tugiye kubagezaho umugani nyarwanda ugira uti Bakame, inzovu, ingwe, intare, impyisi n'ibivumvuri. Kurikira iyi nkuru uyirangize urakuramo amasomo menshi yagufasha mu buzima bwa buri munsi. Hano ku migani iryoshye, niba uri mushya ukaba utarakora subscribe, yikore ukande ku nzogera kugira ngo ukurikire inkuru z'ubuhanga ziri muri iyi migani. Waduha n'igitekerezo cyawe muri comment. Kurikira umugani witwa Bakame, inzovu, ingwe, intare, impyisi n'ibivumvuri. Bakame yacuditse n'inzovu biza guturana no mu nzu imwe. Nuko byigira inama yo gukoma impuzu no kugura ibizitunga. Bikoma impuzu, Bakame izayo ikazimesa zikaba nziza. Inzovu ikayoberwa kuzinoza. Bukeye birazinduka bijya kuzibunza. Biragenda bigera ku rugo. Bibaza nyir'urugo biti, nta nka mufite ku mpuzu zo kwambara? Nyir'urugo ati, ese ko izo mpuzu zanyu ari mbi? Ati, cyakora ndapfa kugura iza Bakame. Aha Bakame inyana nziza. Inzovu ayiha akamasa katagira uburyo. Biragenda. Bigeze mu nzira bihura n'abagabo, barabibaza bati, iyi nka nziza ni iyande? Bakame ati, ni iyanjye, naho aka kamasa ni aka nzovu. Nuko abagabo bagaseka Nzovu cyane bati, uburebure n'ubunini si bwo bwenge. Bakame na Nzovu biragenda bihura n'abandi bagabo, nabo babibaza kwa kundi. Nanone baseka Nzovu ndetse bashaka no kuyikubita. Noneho Inzovu ibwira Bakame iti, niduhura n'abandi bantu uvuge ko inyana ari iyanjye. Dore igihe basekeye bagashaka no kunkubita, uvuge ko imbi ari iyawe. Wowe baguseke ntacyo bitwaye. Bakame yikiriza itikirije. Biragenda. Bigeze hirya bihura n'abandi babibaza nk'abambere. Noneho Bakame ibasubiza kwa kundi. Nzovu irarakara ibwira Bakame iti, twabanye kera, none urampemukiye. Ubu turatandukanye, ngaho genda ukwawe nanjye ndagenda ukwanjye. Bakame na Nzovu bitandukana bityo. Bakame ibaho biratinda, inka yayo irapfa. Ijya gushaka uwayibaga. Iragenda ihura n'ingwe. Bakame iti, ngwe we, ngize Imana nkubonera hafi. Umwami arantumye ngo ejo kare uzaze kumwitaba akubwira iby'inka ye, kandi umwami ari iwanjye. Ikomeza urugendo ihura n'intare. Irayibwira iti, ngize Imana nkubonera hafi. Umwami yantumye ngo uzaze kumwitaba ngo hari icyo azakubwira ku nka ye, kandi ari iwanjye. Iragenda ihura n'impyisi, nayo iyibwira ityo. Bakame itaha iwayo. Buracya ibisimba uko ari bitatu biraza no kwa Bakame. Bakame yari yatoraguye ibivumvuri yuzuza igicuma. Ibisimba bimaze kugeraho, Bakame icunshumura ibivumvuri. Bigenda bivumera ngo vu vu vu. Ibisimba bigira ngo ni umwami uvugana na Bakame. Nuko Bakame irasohoka ibwira impyisi iti, mpyisi we, jyana iyi nka uyibage, ariko ntutamireho intongo n'imwe. Bakame ibwira ntare iti, wowe ujye kwasa ruriya rutare, ariko nubona intorezo igoramye ntiwirirwe uza. Bakame ibwira rugwe iti, wowe genda ujye guca amakoma, ariko ntuzane iritobotse na rimwe. Nuko intare iragenda ikubita urutare intorezo, intore zirihina iba nk'ubuhiri, iyitaho irigendera. Ingwe ijya guca amakoma, yakoma ku ikoma rigatanyuka. Amakoma yo mu rutoke yose iyatema atanyagurika. Ingwe irahunga irigendera. Nuko impyisi ibaga inka ariko ikebaguza. Ireba niba hari uwayireba, ibona ntawe uyirora. Ifata inyama imwe irayitamira. Ubwo Bakame iba yayibonye iti, nakubonye Rupyisi we. Impyisi ubwoba burayitaha iriruka irahunga. Nuko Bakame yirira inyama yonyine. Sinjye wahera
ihahira umugani. Niba uri mushya ukaba utarakora subscribe, yikore ukande ku nzogera kugira ngo ukurikire inkuru z'ubuhanga ziri muri iyi migani. Waduha n'igitekerezo cyawe muri comment. Amasomo dukura ku nkuru ya Bakame, inzovu, intare n'ingwe n'impyisi. Iyi nkuru twigisha amasomo menshi y'ingenzi mu buzima bwa buri munsi, by'umwihariko ku bwenge, ubucakura n'uburyo abantu bitwara mu bihe bitandukanye. Dore amasomo mu buryo burambuye. Isomo rya mbere: ubwenge buruta ingufu. Ubwenge ni ingenzi kuruta imbaraga z'umubiri. Inzovu yari ifite imbaraga ariko ntiyari ifite ubwenge bwo gukemura ibibazo byayo. Naho Bakame nubwo yari nto yabashije gutsinda inzovu, intare, ingwe, impyisi akoresheje ubwenge. Isomo rya kabiri: ibyo dukora bigira ingaruka. Mu Cyongereza ibyo bita accountability and consequences. Inzovu yakoze impuzu mbi kandi ntiyashoboye kuzinoza. Igihe cyageze abantu barayihakanye, ikayoberwa uko yabigenza. Mu buzima tugomba gukora ibintu neza kuko uko tubyitwaramo ariko bizaduhira cyangwa bikatunanira. Isomo rya gatatu: kumenya kwivugira no kudakurikira ibitekerezo by'abandi byanze bikunze. Inzovu yemeye ko Bakame ibeshya abantu kugira ngo igaragare neza, ariko nyuma Bakame irayitenguha. Mu buzima tugomba kumenya kwifatira icyemezo aho gukurikira abandi badushuka. Isomo rya kane: kwirinda uburiganya bwashobora kutugeza ku ngorane. Nubwo Bakame yabashije kubeshya no kwicara neza, igihe cyose uburiganya bushobora kugira ingaruka mbi. Uburiganya ntibukora igihe cyose, kandi abatekamutwe bashobora guhura n'ingaruka mbi mu bihe biri imbere. Isomo rya gatanu: gutekereza neza mbere yo gufata icyemezo. Ingwe, intare, impyisi zagiye kwa Bakame zitabanje gutekereza neza ku byo zivuga. Iyo baza gutekereza neza mbere yo kwemera ubutumwa bwa Bakame, ntibyari kugwa mu mutego wayo. Isomo rya gatandatu: kugira ubwenge bwo kuvumbura ibinyoma. Iyo intare n'ingwe n'impyisi ziza kugira ubwenge bwo kubaza neza ibyo zabyirwaga, ntizari kugwa mu mutego. Iyo ukemanga ibintu mbere yo kubyemera, wirinda ubusambo n'uburiganya. Isomo rya karindwi: ubwoba bwica ibitekerezo. Iyo abantu bagize ubwoba ntibatekereza neza. Ingwe, impyisi n'intare zarahunze, ariko iyo ziza gutuza zari kumenya ko nta mwami uhari. Isomo rya munani: kumenya gushyira imbaraga mu bintu byunguka. Bakame yakoresheje ubwenge bwayo kugira ngo igere ku cyo ishaka, ibone ibiryo biyitunga. Mu buzima tugomba gukoresha ubwenge bwacu kugira ngo tugere ku ntego, aho guhora twishingikirije ku mbaraga gusa. Aya masomo arerekana uko iyi nkuru idufasha mu buzima bwa buri munsi. Murakoze.